Igice cya 5. Ibanga ry'Abakristo. Uwo musore w'umusirikare mukuru yagumye gutangazwa no kubona ingaruka zatewe n'izina rye. Yaravuze ati, kuki muhinda umushyitsi gutyo? Mbese ni ukubera njye? Honorius aravuga ati, yoo, nubwo twoherewe aha hantu, dufite itumanaho rihoraho riduhuza n'umujyi. Twamenye ko hashyizweho ingufu nshya zo kudutoteza bikabije, kandi ko Marcellus, umusirikare mukuru wo mu ngabo zirinda umwami w'abami, ari we washinzwe kudushakisha. Turakubona hano muri twe, umwanzi wacu mukuru. Mbese ntidufite ikidutera gutinya? Kuki udukurikirana kugeza n'aha? Marcellus yaratakambye ati, mwigira na kimwe kibatera gutinya. Naho n'abandi umwanzi wanyu ruharwa, ubu se sindi mu mubasha bwanyu? Mubaye muhisemo kumfunga se, nashobora guhunga. Mwashaka kunyica se bwo nabasha kubarwanya. Nta kirengera mfite muri mwe. Uburyo naje aha njyenyine hagati muri mwe ni igihamya ko kuba ndi hano bidashobora kubaviramo akaga. Honorius yagaruye ituze aravuga ati, nibyo uvuze ukuri. Ntiwabasha kuzigera usubira aho waturutse tutabigufashijemo. Marcellus ati, nyumva neza rero noneho kandi ndagusobanurira byose. Ndi umusirikare mukuru w'Abanyaroma, navukiye muri Espanye kandi nakuriye mu myifatire n'imico mbonera bihanitse. Nigishijwe gutinya imana zacu no gukora inshingano zanjye. Nagiye mu bihugu byinshi kandi niyeguriye rwose umwuga wanjye. Nyamara sinigeze nirengagiza idini. Mu cyumba cyanjye nize inyandiko zose z'abacurabwenge n'abagereki n'Abanyaroma. Icyabivuyemo nuko nabigiyeho gusuzugura Imana n'imanakazi zacu zitandusha ubwiza, kandi mu by'ukuri zikaba ari na mbi. Nigiye kuri Plato na Cicero ko hariho Imana isumba byose, bikaba ari inshingano yanjye kuyumvira. Ariko se ni buryo ki nabasha kuyimenya kandi nzayumvira nte? Nize kandi ko ntazapfa, ahubwo ko igihe napfuye nzahinduka umwuka. None se ubwo nzamera nte? Ese nzishima cyangwa nzatindahara? Ese ni gute nashobora kuzagira icyubahiro muri ubwo buzima bwa roho? Basobanura ibyubahiro by'ubwo buzima budapfa mu mvugo itomoye, ariko ntibatanga icyerekezo ku bantu basanzwe nkanjye. Kumenya biruseho iyo ngingo nicyo cyifuzo cy'umutima wanjye. Abatambyi ntibashobora kugira icyo bambwira. Bomatanye n'imigirire ya kera ndetse n'imihango nabo ubwabo batemera. Idini rya kera ryarapfuye kandi abantu ntibakiryitaho. Mu bihugu bitandukanye numvise bavuga byinshi ku Bakristo. Nabaga mfungiranye mu kigo, sinagize amahirwe menshi yo kubabona. Mu by'ukuri sinigeze numva nshishikajwe no kubamenya kugeza vuba aha. Numvise ibintu byose bikunze kuvugwa ku byerekeye imyitwarire mibi yabo, ingeso mbi zabo zibanga, inyigisho zabo z'ubugambanyi. Ibyo byose narabyizeye kugeza ubu. Mu minsi mike ishize nari muri Korize. Aho ngaho niho ku nshuro ya mbere nagize icyo menya cyerekeye Abakristo. Nabonye umurwanyi Maseri, aho ubwoba bwari ikitazwi na gato. Kuri uwo mugabo agatanga ubuzima bwe atuje, aho kugira ngo akore icyo yizeraga ko ari kibi. Nabonye umusaza wasakiranye n'urupfu amwenyura mu mahoro, kandi ikirenze ibyo byose nabonye itsinda ry'abakobwa bato biyegurira inyamaswa
z'inkazi baririmbisha iminwa yabo indirimbo yo kunesha ngo kudukunda watwuhagiye ibyaha byacu. Amagambo ya Marserusi yagize ingaruka itangaje cyane. Amaso y'abateze amatwi yarabagiranishwaga no kunyurwa n'ibyishimo igihe yavugaga. Maseri biciranaga ijisho igihe yavugaga ku musaza Honorius yubitse umutwe ubwo yavugaga ku bakobwa b'inkumi kandi avuga gahoro amagambo y'indirimbo yabo. Bahindukije amaso yabo maze bararira. Marserusi yakomeje agira ati, ku nshuro ya mbere mu buzima bwanjye nabonye urupfu rutsindwa. Nanjye ubwanjye nshobora guhura n'urupfu ntiruntere ubwoba, kimwe n'umusirikare wese iyo ari ku rugamba. Ni umwuga wacu guhangana n'urupfu, ariko abo bantu bapfanaga ibyishimo. Ntabwo bari abasirikare, ahubwo abana biyumvagamo ibyiza mu mitima yabo. Kuva icyo gihe nta kindi natekerezaga. Ninde uwo wadukunze? Ninde uwo watwuhagije ibyaha byacu? Watwuhagiye ibyaha byacu? Ninde uwo ubatera ibyo byiringiro n'ubutwari bihanitse? Ni iki kibafasha? Ninde mwarimo musenga mu mwanya ushize? Mfite inshingano yo kuyobora abasirikare ngo babarwanye kandi babarimbure, ariko bwa mbere ndifuza kubamenya biruseho, kandi ndahiriye usumba byose ko kubasura kwanjye kutazagira ikibi kubazanira. Mumbwire rero ibanga ry'abakristo. Honorius ati, amagambo yawe ni ay'ukuri kandi avuye ku mutima. Menye ko utari intasi cyangwa umwanzi, ahubwo ni umutima ushishikajwe no kumenya ukuri, ndetse ukaba waroherejwe hano n'Umwuka Wera kugira ngo ubone ibyo washakaga kuva kera. Nezerwa kuko usanga Kristo atazigera yirengagizwa. Urabona imbere yawe abagabo n'abagore basize inshuti zabo, ingo zabo, ibyubahiro, ubutunzi, bakabaha mu bukene, mu bwoba n'ishavu, kandi ibyo bakabona ari ubusa ku bwa Kristo. Yewe n'ubuzima bwabo babufata nk'ubusa. Bahaze byose kubw'uwabakunze. Uri mukuri Marserusi. Gutekereza ko ari imbaraga idasanzwe ishobora gukora ibi. Ntabwo ari ubwaka, kwibeshya cyangwa kwishyira hejuru, ahubwo ni ugusobanukirwa n'ukuri n'urukundo rw'Imana nzima. Ibyo washakishije ubuzima bwawe bwose nubwo butunzi bwacu bw'agaciro kenshi. Ubwo butunzi burindiwe mu mitima yacu, bufite agaciro kenshi kuri twe kuruta icy'isi ishobora gutanga. Budutera umunezero muri ubu buzima ndetse n'aha muri uyu mwijima, kandi mu rupfu bukaduha kuba abaneshi. Urifuza kumenya usumba byose? Kwizera kwacu aribwo bukristo ni ihishurirwa rye. Ubukuru bwe n'ubushobozi bwe ntibirondoreka, ndetse n'imbabazi ze n'urukundo rwe ntibirondoreka. Uko kwizera kuramutwegereza nk'inshuti yacu magara, umuyobozi wacu, ihumure ryacu, ibyiringiro byacu byose kuri twe, umuremyi wacu, umucunguzi wacu n'umukiza wacu none n'iteka ryose. Urashaka gusobanukirwa no kudapfa? Ibyanditswe byacu bibivugaho. Bitwigisha ko nitugira kwizera muri Yesu Kristo umwana w'Imana, nidukunda Imana kandi tukayikorera kuri iyi si, tuzabana nayo mu byishimo bidashira kandi bitagira iherezo mu ijuru. Ibyanditswe byera bitwereka uburyo kubaho Imana yishimira, kandi bikanatumenyesha ko tuzayihimbaza nyuma yo kuva mu mubiri cyangwa nyuma yo gupfa. Kubw'ibyo twiga ko urupfu nubwo ari umwanzi wacu rutakiri umuvumo ku wizera, ahubwo ari umugisha, kuko kubana na Kristo ari byiza cyane.
kubera ko tujya kwibera hamwe n'uwadukunze kandi ubwe akatwitangira. Marcellus yateye hejuru ati, noneho niba ari uko bimeze, sobanurira uko kuri. Nashakishije uko kuri imyaka myinshi, narabisengeye ngo nitware kuri iyi ishobora byose. Nari narumvise bavuga, ufite ibyo nifuje kumenya mbishishikariye. Iherezo n'intego y'ubuzima bwanjye biri aho ngaho. Ijoro ryose riri imbere yacu, ntimunyirukane, ahubwo muhite mubimbwira byose, kuko Imana y'ukuri yahishuye ibyo byose mu buryo nyakuri, maze sinabimenya. Amarira y'ibyishimo yabungaga mu maso y'Abakristo. Honorius avuga yongorera amagambo make yo gushima n'isengesho. Nyuma yaho yakuye mu bubiko inyandiko yandikishijwe intoki, ayifata yigengesereye. Yaravuze ati, musore, iri ni ijambo ry'ubugingo rituruka ku Mana, kandi rizanira umuntu amahoro n'ibyishimo byinshi. Muri ryo dusangamo ibintu byose umutima wifuza. Muri aya magambo yakomotse mu ijuru twigiramo ibidashobora kuboneka ahandi hose, kandi nubwo umutima washobora kubitekerezaho cyane igihe cy'ubuzima bwose, uko byamera kose, uko kuri kw'icyubahiro cyinshi ntikwazigera gushyikirwa. Hanyuma Honorius azingura umuzingo w'uruhu, atangira kuvuga ibya Yesu. Yavuze ku isezerano ryatangiwe muri Edeni ry'umwari ry'uwari kuzajanjagura umutwe w'inzoka. Avuga urukurikirane rurerure rw'abahanuzi bari barahanuye kuza kwe, iby'ubwoko bwatoranijwe binyuze muri bwo, Imana ikarindira gukomeza kubaho k'ubumenyi bw'ukuri mu gihe cy'ibinyejana byinshi, n'iby'ibintu bitangaje bari barahamije. Yasomye itangazo ryo kuvuka k'umwana w'Imana wagombaga kubyarwa n'isugi. Asoma inkuru y'ukuvuka kwe, iby'ubwana bwe, iby'ukwigaragaza kwe kwa mbere mu bantu, iby'ibitangaza bye n'iby'inyigisho ze. Ibyo byose yabisomaga anongeraho ubusobanuro runaka ku giti cye mu nyandiko yera. Hanyuma yasomye uburyo bamwakiriyemo agasuzuguro, kurwanywa, gutotezwa, bamugejeje kumucira urubanza no kumuciraho iteka. Ku iherezo yasomye inkuru y'iby'urupfu rwe ku musaraba i Karuvari. Ingaruka y'ibi byose kuri Marcellus yabaye nziza cyane. Umucyo wabaye nk'uwahuranije mu bitekerezo bye. Ukwera kw'Imana kwari kwarazibukiriye biteye ubwoba, kukabererekera icyaha cya muntu. Ubutabera bwasabaga igihano. Kwihangana kwayo kwamaze igihe kirekire. Imbabazi zayo zabonye uburyo bwo gukiza abo yaremye. Kwangirika bizaniye ubwabo. Urukundo rwayo rutangaje rwatanze umwana wayo w'ikinege kandi ukundwa cyane. Urukundo rwazanye uwo mwana ku isi kugira ngo yitange ku bw'agakiza k'abantu. Byose byari bisobanutse. Ubwo Honorius yageraga ku iherezo ry'inkuru ibabaje y'i Karuvari, maze bikagera aho Yesu yatatse ati, Mana yanjye, Mana yanjye, niki kikundekesheje? Bigakurikirwa n'ijwi ry'intsinzi ngo birarangiye. Yakozwe ku mutima no kurira kwa Marcellus. Yubuye amaso, yabonye mu marira yari yapfukiranye indoro ye isanzwe, amarere ya gisore yacishijwe bugufi, kandi umubiri we uhindishwa umushyitsi n'amarangamutima. Uwo musirikare mukuru yarongoreye ati, mwigire ibyo murenzaho nonaha, mundeke mutekereze Yesu. We wadukunze, watwuhagiye ibyaha byacu,
n'amaraso ye bwite. Maze Marcelusi ahisha isura ye mu biganza bye. Honorius yuburiye amaso mu ijuru maze arasenga. Bumva uko ari babiri bari bonyine kuko bagenzi babo bari bigendeye bucece. Umucyo w'itara ryari muri icyo cyumba inyuma ya Honorius wamurikaga rinyenyeretsa gake ku byahaberaga. Bagumye gutyo igihe kirekire batuje. Ku iherezo Marcelusi yongeye kubura umutwe. Yaravuze ati, ndiyumvamo ko nanjye nagize uruhare mu rupfu. Ndiyumvamo ko nanjye nagize uruhare mu rupfu rw'umwana w'Imana. Komeza usome nanone iryo jambo ry'ubugingo, kuko ubugingo bwanjye bwite niho bushingiye. Nuko Honorius yongera gusoma inkuru y'ibyo kubambwa n'ibyo guhambwa kwa Yesu, iby'uko yazutse mu gitondo cy'umunsi wa gatatu, n'iby'uko yazamutse akicara iburyo bw'Imana. Yasomye inkuru y'ibyo kumanuka kwa Mwuka Wera ku munsi wa Pentekote, akabatiza abizera ngo babe umwe. Asoma ibyerekeye kuza kwa Mwuka Wera, akagira umubiri w'umwizera, urusengero rw'Imana, ndetse n'umurimo we uhebuje wo guhesha Kristo icyubahiro, uguhishurira Kristo abanyabyaha bihana. Umubwiriza ntiyagarukiye aho. Yashatse kuzana amahoro mu bugingo bwa Marcelusi. Amusomera amagambo ya Yesu ararikira umunyabyaha kumusanga, maze amwiringiza ubugingo buhoraho nk'ubufite ako kanya mu gihe cyose yaba amwemeye nk'umwami n'umukiza we. Yasomye ibyerekeye kubyarwa ubwa kabiri ndetse n'amasezerano yo kugaruka kwa Yesu ngo azamure itorero rye yejesheje amaraso ye. Marcelusi yararanguruye ati, ni ijambo ry'Imana, ni ijwi riturutse mu ijuru. Umutima wanjye wemeye ibyo numvise byose, kandi menye ko ibyo bigomba kuba ari ukuri kw'iteka ryose. Ariko se nshobora kwakira agakiza gute? Amaso yanjye ubu noneho arasa n'ayeyuweho igihu. Amaherezo ndimenye. Mbere hose nibwiraga ko ndi umukiranutsi kandi ntunganye, ariko iruhande rw'Uwera nigaraguye mu mukungugu. Mbonye ko ndi mugizi wa nabi imbere ye, umunyabyaha n'impabe. Nshobora gukizwa gute? Yesu Kristo yaje mu isi gushaka no gukiza abazimiye. None se ni gute namwakira? Ijambo rirakwegereye ndetse riri mu kanwa kawe no mu mutima wawe. Niryo jambo ryo kwizera, iryo tubabwiriza. Niwatuza akanwa kawe yuko Yesu ari umwami, ukizera mu mutima wawe yuko Imana yamuzuye, uzakizwa. Kuko umutima ari umuntu yizeza akabarwaho gukiranuka, kandi akanwa akaba ariko yatuza agakizwa. Abaroma igice cya 10:8 kugeza ku wa 10. Ariko se nta kintu na kimwe ngomba gukora? Mwakijijwe kubw'ubuntu, kubwo kwizera. Ntibyavuye kuri mwe, ahubwo ni impano y'Imana. Ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira. Abefesi igice cya 2:8 kugeza ku wa 9. Ibihembo by'ibyaha ni urupfu, ariko impano y'Imana ni ubugingo buhoraho muri Yesu Kristo umwami wacu. Abaroma igice cya 6:23. Nta gitambo se nshobora gutamba? Yesu Kristo amaze gutamba igitambo kimwe cy'iteka cy'ibyaha, yicaye iburyo bw'Imana. Abaheburayo igice cya 10:12. Nicyo gituma abasha gukiza rwose abegerezwa Imana nawe, kuko ahora iteka ngo abasabire. Abaheburayo igice cya 7:25. Noneho rero niba nshobora gutinyuka kumwegera, nyigisha amagambo unyobore kuri we. Mu mwijima w'icyo cyumba kitabonaga neza, mu bwigunge no mu mutuzo ukomeye, Honorius yarapfukamye na Marcelusi aca bugufi iruhande rwe. Umukristo wubahwaga azamura ijwi maze arasenga. Marcelusi yiyumvise nk'aho ubugingo bwe buzamuwe mu ijuru imbere y'umukiza ubwe,
kubw'imbaraga z'iryo sengesho rikomeye. Amagambo yarangiriraga mu bugingo bwe we no mu bitekerezo bye, kandi mu kwicisha bugufi gukomeye yishingikirije kuri mugenzi we ku buryo uwo Honorius yamutangiye icyifuzo neza kuruta uko yashoboraga kubyikorera ubwe. Ariko amaherezo icyifuzo cye ku giti cye cyarushijeho gukomera. Kwizera kwarakangutse, agira ubwoba, ahinda umushyitsi, nyamara byari ukwizera nyakuri, kandi umutima we warakomejwe kugeza ku musozo. Igihe Honorius yasozaga isengesho rye, ururimi rwe rwarabohotse, maze asuka akari ku mutima we ati, Mwami, ndizeye, ngwino unkize kutizera kwanjye. Umuhuza umwe w'Imana n'abantu, nawe ni umuntu, ari we Yesu Kristo. Byabaye impamo ko kwizera kwe, kandi amagambo ya Yesu ngo, ni ukuri ni ukuri, ndababwira yuko uwumva ijambo ryanjye akizera uwantumye aba afite ubugingo buhoraho, kandi ntazacirwaho iteka, ahubwo aba avuye mu rupfu ageze mu bugingo. Yohana igice cya 5:24. N'andi ngo, nziha ubugingo buhoraho, kandi ntizizarimbuka na hato iteka ryose, kandi ntawe uzazivunura mu kuboko kwanjye. Yohana igice cya 10:28. Ayo magambo yarakiriwe, kwizera kurayagundira, maze ahinduka ingingo y'ibyishimo. Igihe cyarahitaga, ariko ninde washobora kurondora inzira y'umutima uva mu rupfu ujya mu bugingo? Birahagije kuvuga ko ubwo igitondo cyatangazaga ku isi yo hejuru yabo umunsi w'icyubahiro wari watangaje mu bugingo n'intekerezo bya Mariserusi mu cyumba cyo hasi munsi y'ubutaka. Ibyifuzo bye byari byanyuzwe rwose, umutwaro w'ibyaha wari wamukuweho, kandi amahoro y'Imana yari amwuzuye ku bwa Yesu Kristo. Ibanga ry'Abakristo ryabaye irye, kandi yari yahindutse imbata ya Yesu Kristo ku bushake bwe. Yunze ubumwe n'abavandimwe be muri Yesu Kristo, yashoboraga kuririmbana nabo ngo, kuwadukunze, watwuhagiye ibyaha byacu n'amaraso ye, icyubahiro n'ubutware bibe by'iteka ryose.